Nje kugira ngo rero nkugezeho inkuru itangaje yabonetse uyu munsi muri gang ya MIE Empire. Muti byagenze bite? Uyu munsi ni tariki 24, n'ubundi ni ukwezi kwa 12, mwaka w'2021. Nanone kandi kuri uyu munsi cy'amateka kiriho ni uko ari n'umunsi udasanzwe cyane kuri State Minister muri Minisiteri y'Urubyiruko witwa Honorable Bamporiki Edouard, ni uko ari umunsi yavukiyeho. Ibi bizwi nka anniversaire z'amasabukuru z'amavuko n'ibindi. Uyu munsi rero nibwo uyu mugabo yageze ku isi. Muti byagenze bite muri gang yanyu? Rero ni uko yasabye ko kuri uyu munsi yatungura umuhanzi wo muri MIE witwa Niyo Bosco, umuhanzi akunda. Kugira ngo mubyumve neza, ntabwo uwakoze isabukuru y'amavuko ariwe batunguye nk'uko bisanzwe bimenyerewe, oya, ahubwo minisita yifuje ko yatungura Niyo Bosco akamusura, nuko bakabonana, ari nabwo bwa mbere bahuye amaso ku yandi. Mu ibanga rikomeye rero yaje kubisaba ubuyobozi bwa MIE, buranamwemerera ndetse bunamufasha kugira ngo bumugeze kuri Niyo Bosco atabimenye nk'uko yari yifuje ko amutungura. Birakunda, baza guhura ndetse banagwiza cyangwa se baba bahuza urugwiro biratinda rwose. Mu biganiro byahabereye, navuga ko byagizwe ibanga kubera ko byari nko gusura umuntu ukunda, umuntu ukorera ku marangamutima. Si byiza ko ibyo bintu nyine biba public cyangwa se bijya ku karubanda. Ariko icyaje kuba agashya, ari nacyo gitumye cyangwa se cyatumye ibi twemera kubibereka no kubibasangiza, ni uko uwapanze gutungura ahubwo ariwe waje gutungurwa. Muti byagenze bite? Nyuma y'uko Honorable Bamporiki abwiye Niyo Bosco ko uyu munsi yagize isabukuru y'amavuko ndetse yanifuje kumutungura akamuzanira impano ndetse akanamuganiriza, bakaganira kugira ngo yumve impumeko ye, Bosco yamubwiye ati: "Kubera ibyo ngibyo, mbabarira mujye muri indirimbo nahimbye, ahubwo muririmbire indirimbo ndirimba amagambo ari kuva mu mutwe ako kanya." Merekezanya amagambo y'ihumure, rwose bikantera kugenda nta gihunga. Ayo magambo ngayo Usesekaza umucyo imbere y'intambwe zanjye, izamuka. Aho nyuze hose nkahasanga ikimenyetso cyawe, sinyobe, nkagenda nemye nikandagira. Sinyobe, sinyobe, nkagenda nemye nikandagira. Sinyobe, sinyobe, nkagenda nemye nikandagira. Nteye umugongo iyi si ndetse n'ibyayo, ndakataje nganaho umwami wanjye yantumye. Nteye umugongo iyi si ndetse n'ibyayo, ndakataje nganaho umwami wanjye yantumye. Simpagarara, ndamaranira gusoza uyu murimo. Simpagarara, simpagarara, ndamaranira gusoza uyu murimo. Warirahiye ko ntazicwa n'umwuma, kuzafukura iriba mu butayu, kandi uzacogoza induru z'abanyamwaga, ugategura imitego imbuza kujyayo. Wowe nyiri ibiganza bitava mpanze. Umutima nkanesa ibingora. Ujya unyomora ibikomere, ibiri inyuma cyangwa imbere. Ni wowe nkingi y'umuriro imurikira, nkurikira igicuku kinishe. Sinyobe, nkagenda nemye ntikandagira. Sinyobe, nkagenda nemye ntikandagira. Sinyobe, nkagenda nemye ntikandagira. Nteye umugongo, umugongo iyi si ndetse witangaje, umwami wanjye yantumye. Nteye umugongo iyi si ndetse n'ibyayo, ndakataje ngana umwami wanjye yantumye. Simpagarara, ndamaranira gusoza uyu murimo. Simpagarara, ndamaranira gusoza uyu murimo. Simpagarara, ndamaranira gusoza uyu murimo. Simpagarara, simpagarara, ndamaranira gusoza uyu murimo. Simpagarara, simpagarara, ndamaranira gusoza uyu murimo. Simpagarara, ndamaranira gusoza uyu murimo. Simpagarara, Birthday. Wow. Thank you. Thank you. Ni indirimbo ndamutse nyise nk'izina nayita "Baguhora Iki", ariko ni indirimbo Bosco yamuririmbiye mu buryo buzwi nka freestyle, kuririmba ibyo utekereje ako kanya kandi bifite icyo bivuze, birangira izamuye amarangamutima ya Honorable Bamporiki Edouard. Ndetse mu gusoza, reka natwe nka gang yose, empire ya MIE, twifurize uburambe Bamporiki Edouard, State Minister, akomeze arambe ndetse agwize imyaka ibihumbi nk'uko Bosco yabimwifuje, ati: "Uzazimye buji miliyari bakureke wirambire." Tumwifurize kugira ibihe byiza kubera ko yahisemo gukunda ibihangano by'umuhanzi wacu witwa Niyo Bosco muri rusange, n'Abanyarwanda ndetse n'abandi mwese mukunda Niyo Bosco. Imana igisubiza aho mukura umutima wo gukunda uyu muhanzi wacu, nk'uko n'ubundi tubitegekwa n'Imana ko urukundo ruruta byose. Ntabwo nababwira ibyabaye byose. Icyo nababwira ni uko rwari uruzinduko rwiza, byari ibihe byiza bagiranye ndetse byuje inama nyinshi, byuje ubuhanga bwinshi, dore ko aba bombi ari abahanzi. Umwe ni umuhanzi mu buryo butandukanye n'ubwa mugenzi we, ariko bose bahuriza ku myandikire y'amagambo akakaye ndetse ari mu butumwa bukakaye, ariko nanone afite byinshi asigurira isi y'ubu cyangwa se isi ya none, yewe n'iy'ahazaza. Imana ibarinde.